Kagame Poro arashoboye. Nteye intambwe ngira karindwi, inkuba karindwi, mirongo irindwi, inshuro karindwi, nteruye intango y'amahoro isendereye amashimwe y'Abanyarwanda. Ayo mashimwe afite ishingiro ryo gushimba Kagame Paul, intore zirusha intambwe kubera ibyiza yagejeje ku Banyarwanda. Reka tumushimire Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda kuko yahuje Abanyarwanda icuraburindi twari turimo amacakubiri aciye ibintu u Rwanda rwacu rugeze ku buce birimo gucika. FPR imaze kuhagera yahagaritse Jenoside, acyura impunzi mu gihe kigufi, nibwo twicaye mu gacaca ibibazo byacu turabicota, nibwo yaciye amacakubiri, ubu turaturanye turatuje dufite amahoro kandi dufite umutekano. Reka tumushimire demokarasi yatwegereje ubuyobozi ikatwegurira ubushobozi na demokarasi ubisesuye kuko ubu ntawuniganwa ijambo. No mu matora ubu twitorera ku mutuzo nta muvunda abanyamahanga batangara. Abagore natwe tubona ijambo, inzego zose dufite imyanya kandi nta mugore ugikubitwa. Ya makofe na ya migeri byaracitse simbabeshye. Twarakandamizwaga kera ngo abagore ntabwo tugira ubwenge, ukosa gatoya bakaguhonda bakaguhinda wagera iwanyu ukabura ijambo ukabura hose nk'ingati imennye kandi disi dufite ubwenge. Umunyarwanda bivuga neza ngo ukurusha urugo akurusha umugore, utabizi azaza asure. Ubu butesi n'uyu muteto mbikesha Kagame Paul wahaye abagore ijambo. Yumvise imvugo ya kera ngo abagore ntacyo bashoboye, ati ntibishoboka. Nyampinga mutima w'urugo ubyara abantu ntacyo ashoboye, ndabaha ijambo mbaha agaciro batinyuke bagana ishuri, nibajijuka ibyo badashobora bizashoboka. Tuva mu bikari tugana ishuri turajijuka, bwa butindi no kwitinya twabisezereye burundu. Twibera mu mashyirahamwe tuzi kwikorera imishinga, ibigo by'imari bituri hafi baratuguriza tukayashora mu bucuruzi tukazunguza ducuruza, bonifisi tukayiverisaho kuri konti ni Dubai ntituhatinya. Abana bacu bakajya kwiga bafite fizi, abana bacu nabo bariga, uburezi bwageze kuri bose, ubu cumi n'ibiri ni ubuntu, ndetse n'incuke nazo ziriga. Ubu n'abakecuru n'abasaza baraminuza, za ncuke zo mu mudugudu zagwingijwe n'imirire itanoze neza n'ababyeyi nta kigenda, babonye shisha kibondo n'umushahara bashisha bumva, ubu ni bo ba mbere mu mashuri. Imfashanyigisho ubu mu ishuri ni ifunguro rya saa sita, ibigo bibyubahiriza neza mu gutsindisha bazirayo. Ubu mu midugudu tumeze neza, amazi meza n'amashanyarazi, isuku nyinshi niharanga kuko nyakatsi yarahacitse na nyakatsi ziri ku buriri dusasirane yaraziciye, dusasa neza Rwanda fomu. No mu mirire tumeze neza, dufite inzungu baduhaye, dufite uturima tw'igikoni, maze iyo mvange ifite iyo shyushyu niyo idutera kumera neza. Ni nayo mvano y'iyi sura ihora isa neza n'aya matama n'amatako n'amataye n'ibitese. Tuzakomeza dutete iwacu, ibyo gusaza ntibitureba, n'iyo byaza bizatinda. Kagame Paul akituyobora, never. Abanyarwanda dufite amahoro kandi dufite umutekano, niwo dukesha ubuzima bwiza hari icyizere cyo kurama. Imvugo y'abajyama ngo nta myaka ijana n'ubundi tuzayirangiza, n'imisago mitiweli turayitanga, posite de sante zituri hafi, abajyanama b'ubuzima urasitara bakakuvura, wakorora bakakuvura, ni iki cyatubuza kuramba? Kereka uzatega yihuse nyamunsi yamusuye nta gisibya asige rurese tumuherekeze, abazasigara muri ejo heza tubeho neza. N'urupfu rwategeraga kunda rwaratinye kuko rwabuze urwitwazo, umubyeyi barajya kunda imbangukiragutabara ikamutwara bakamubyaza, byatinda ikoranabuhanga rikamubyaza, yabura amaraso twa tudege twa drone tukayazana twihuse, agataha afite uruhinja by'inasambwa atambatamba, ashima Imana yaduhaye Kagame Paul. Dore na Covid 19 yaje ihindije mu muhindi higa umuntu, yafashe ingamba ifite imigambi yo kudutsemba, iti mu Burayi ndabuyogoje, u Rwanda ni ruto cyane, nindi ugeramo nzakubura. Kagame Paul turibeshye, urw'amasasu nararutsinze, urw'amagambo nduheza hanze, urwa coronavirus nzarutinya. Ati mugume mu rugo gatoya mwambara udupfukamunwa, atumiza inkingo huti huti badukingira byihuse, ati mubanzirize abashaje kuko ndabizi yabatsemba, inama zabo tukazihomba.
Maze COVID 19 iratangirira babera. Ati nukomeza kwisihinga ndaza kwiyubakira inganda twiguriye n'indege zatumizwaga hanze zikorerwe mu Rwanda maze mpangane na virusi iyariyo yose itinyuka guhangara umuturage wo mu Rwanda. Ati natanga ibyo mfite byose nkarengera umunyarwanda nawe yatwaye bari batuye bari ku rutonde rw'abagomba gutaha abasigaye batinye yaraturengeye umubyeyi twari dushize. Abanyamahanga b'abahanga bava mu bihugu by'ibihangange basimburana kudusura bagasanga barisanga bagataha batangara bati twasuye u Rwanda twasanze Kagame Paul uko yubatse u Rwanda ni ukuri ntibisanzwe n'umugabo udasanzwe. Batumiza inama huti bafata imyanzuro yihuse bati inama ya Cogamo nibera mu Rwanda izajya gusoza tuhigiye byinshi. Iyo nama ya Cogamo yabereye iwacu natwe turishima. Reka dushime Kagame Paul wagabaye nk'abanyarwanda akabaha inzuri bororeramo abaha madamu na nayikondo ngo ayo matungo atagira umwuma umukamo wazo ukaba mukeye aborozi nimwe mbwira mutera ubwatsi bwo kuzihaza mwongere umukamo wazo kuwugemura nta mbogamizi kuko yatwemereye umuhanda uva mucucu ukagera kageyo mukusanya umukamo wazo amakusanyirizo ni menshi mugemure ku ruganda rutunganya amata y'iwacu Nyagatare dusagurira amahanga twinjiza amadovize dukirigita urufaranga maze ubundi dushishe twumva. Itariki nyayo iratinze ngo dutore Kagame Paul twitorere n'abadepite ntibadutenguha murabizi batugereho bigakunda iterambere rikaza. Kagame Paul ni ku gipfunsi abadepite ni ku kirango kiriho intare nyirishyamba irabunda maze igatuza ukagira ngo nta kireba wayisagaririka kuri gasura iyo ni intare nyirishyamba Kagame Paul hejuru. Baba kecuru n'abasaza bizabukuru nabo bantumye ngo mbabwire umva muko utubwirire Kagame Paul uti ku izina ry'Imana yo mu ijuru tuzagutwara twese ijana ku ijana watugiriye neza waturinze kwitwa na kubide watugiriye neza uduha biyuvi ituza gusaza nawe ubwo mu gitondo tucyumvaka abantu tujya gutora tuva gutora ducinya kadi utugena insinzi tunezera dukubita igitwenya. Reka ntatinda nkarondogora ibindi ubundi ni ubutaha mvuze imyato Kagame Paul twataramana bigatinda abatabizi bagasobanuza ibyabaye nkasiga nsobanuye ni mureke ndate Kagame Paul kuko tuzi aho yadukuye. Ubundi ubundi ni ubutaha sinataha ntababwiye amazina yanjye nitwa Mukankuranga Natalia intore yo mu ntore za Kayonza inkomeza mihigo mu iterambere umukobwa utari umukara ibihogo bitose by'urubogobogo bizira umukorogo. Asante sana, asante sana rafiki zangu, asante sana. Munasema munaambie Kagame Paul Anatari anakupenda sana. Gala merci pour ton cœur. Gala merci pour ton cœur. Gala merci pour ton cœur. Thank you. Thank you. Komeza marare nyakwacha mana giye kugera no twite gore kumwakira darapo hezuru
imana yaduhaye amahirwe nkayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe